umwanditsi w'ibitabo n'umuhanuzi w'inyigisha yigisha ibintu birimo ariko bakinyigisha uburyo butandukanye. Yesu nashi yatwigishije dimension eshatu nanjye nshaka kubigishaho cyangwa enye, ariko jyewe reka mvuge ku eshatu gusa, hanyuma ya gatatu gusa, kuko mu buryo bw'umwukaho iyo ubashije kugera ku ya gatatu ibintu bitangira gukoreka. Haleluya. Ntabwo birindira ko birirwa burira ngo ugere ku ya kane. Haleluya. Muri Matayo mu gice cya karindwi umurongo wa karindwi, haleluya, aratubwira ngo musabe muzagira gute? Abasabye. Haleluya. Hakongera akatubwira ngo si mushake muzagira mute? Hanze aha ngaha muzi abantu bita abasherisheri. Biramugenze ngo bari kuri iyo distansi. Abasherisheri ni wa muntu ikintu kitari kuvamo amafaranga bakibyaza iki? Yesu rero yaravuze ngo musabe muzagira gute, ariko muzahabwa na bande? Muzahabwa n'abarangije gusa gushaka. Mukanya naza kuza kubivasira mbere kubwo uko bigenda. Hanyuma aba bashesheri ngo iyo bakomeje gushakisha bagira aho bakagera no ku muryango, barangiza bagakomanga bagakingurirwa. Mu yandi magambo no aba nibo bari hejuru, uko babonye bahereza abashakisha, uko babonye bagasagurira abasaba. Kristo arangije arabyitegereza aravuga mu mwuka ngo ikintu uzatangira ugisaba, ariko nikiramuka utagihawe utangira ushakisha uburyo wakigeraho nta muntu ukiguhaye. Haleluya. Nibyanga ukomange ugere ku rugero rw'uko ari wowe ubidarunirodinga ku Mana, abasaba n'abashaka bagiye babibona babikuye hehe? Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Haleluya. Mutabazi yatubwiraga muri Eliya cyangwa muri mu buryo bwa business, reka nanjye mbabwire mu buryo bw'umwuka. Nusengerwa n'abantu batanu ukabona icyo bagusengeye ntigikunze, tangira ushaka uburyo bwo kugisengera nabo. Haleluya. Nubona kugisengera byanze, tangira ushaka abafite ikibazo nk'icyo ufite ubasengere kugira ngo ikibazo cyabo gikemuke. Nigikemuka n'icyawe kizakemuka. Mwumvise ko Mutabazi ibintu biba mwamukurikiye neza, ibintu atabirose biza mu bitekerezo bye, ariko bikaza mu bitekerezo bye n'ubundi ari maseka. Yego. Haleluya. Ni impano mu rurimi rwa Bibiliya yitwa kwiyumvamo. Ngo Yesu umunsi umwe ari kumwe n'abigishwa be ngo yiyumvamo kujya ku musozi akarara aseka. That's not imagination. Haleluya. Bibiliya zimwe na zimwe usanga banakoresha ijambo meditation. Ni ukuvuga ngo iyo ibintu umaze kubyiyumvamo utangira gukomeza ugenda ubitekereza we ni Mutabazi, nawe bishobora kuba uko bizi. Ariko ibyo bintu byaje kuri urwo rwego, haleluya, iyo umaze kubigira ibyawe ugatangira no kubivuga, Imana yirongera iki? Inzira. Ubwo Uwiteka yumvaga umuntu, kuko Uwiteka ari we warwaniye Abisirayeli. Haleluya. Dore icyitondero, dore abantu Uwiteka yumva. Aba ngaba barabumva, ariko yarangiza akababwira ngo ibisubizo nabihaye abakomanga nimubarinde. Yego. Aba nawe akabumva akababwira ati ibisubizo byanyu biri mu bashakisha nimubirinde. Aba yabumvisha ariko yagiye kubasubiza ntabasubiza direct. He answers the askers through the seekers. And he answers the knockers by himself. And he answers the seekers through the knockers. Haleluya. Asubiza abakomanga we ku giti cye. Aha ngaha ni direct. Line imeze itya ikongera igahita ibera itya. Haleluya. Bigize gutya na gushushanyiza hano gutya hatse nahita muri inyenyeri. Inyenyeri ya Dawidi abarebye muri Bibiliya muzi gute? Mufite inyenyeri. Ntabwo imeze gutya. Ibumbye ibintu bibiri. Dawidi aravuga Imana ikamwumva direct, nta yindi intermittence, nta yindi intermediate. Ni nayo mpamvu Kristo
yaje ari intare yo mu muryango wa Yuda ariko akari gishitsi cyo kwande cyo kwa Dawidi kubera yuko aravuga Imana ikamwumva direct kandi nayo yivuze ahita yumva nema mu bibiri tubwira ngo intama zanjye ziranzi zumva n'ijwi ryanjye iyo mvuze zirumva nazo zavuga nkumva ziri mu biganza byanjye nta wabasha kugira gute kuzimbuka umurambo haleluya ndashaka rero ko mwese uba kuri runo ukagira ku ngiro rwo kwibwirira Imana direct haleluya twebwe abahanuzi icyo tubereyeho n'abapasite duhari kugira ngo tubafashe igihe mutari mwagira kuri iyo dimension ariko iyo mumaze kuyigeraho tujya kureba abandi bagikizwa batari bayi twebwe duhora dutunda we move people from asking to knocking so mu buryo rero bwo kwizera ntabwo bidusaba kwirwa tugera kuri fourth dimension iya gatatu yonyine iraduhagije turakomanje urigakina haleluya